Mahisemo neza gukurikira ibiganiro bya televiziyo Rwanda tuje kubagezaho amakuru ku buryo burambuye nge wendi Fiston Felix Habineza muri amakuru tuje kwabwira ko perezida wa Repubulika Paul Kagame uri muri Samoa yitabiriye inama yiga ku guteza imbere ishoramari rirengera ibidukikije muri amakuru kandi turagaruka ku kibazo cy'ibiciro bya gaze ikoreshwa mu guteka aho igiciro gikomeje kwiyongera ni kimwe mu byo abayikoresha rero basaba ko byakemuka kuko hari n'abasubira inyuma bakajya gukoresha ibiti kandi byangiza ibidukikije. Tubabwira kandi ko urubyiruko rwarangije amasomo y'ubumenyingiro mu Rwanda cyane cyane abize muri Rwanda Polytechnic ishami rya Huye bavuga ko bakomeje kwiteza imbere babikesha ibyo bakuye muri iri shuri. Ikaze umakuru yacu ku buryo burambuye reka tuyaterure tubabwira ko perezida wa Repubulika Paul Kagame uri muri Samoa yitabiriye inama yiga ku guteza imbere ishoramari rirengera ibidukikije ni inama yayobowe n'umwami w'Ubwongereza Charles wa gatatu muri Samoa ari kubera inama nkuru ya Commonwealth. Commonwealth ni umuryango uhuza ibihugu bikoresha ururimi rw'Icyongereza. Inama itegurwa n'umuryango mpuzamahanga uzwi nka Sustainable Markets Initiative uharanira guteza imbere ishoramari rirengera ibidukikije. Uyu muryango Sustainable Markets Initiative ni gahunda yatangijwe n'umwami Charles wa gatatu mu mwaka 2020 ubwo yari mu nama ngaruka mwaka y'ihuriro mpuzamahanga ry'ubukungu yabereye i Davos mu Busuwisi. I Apia muri Samoa niho hakomeje kubera inama bakuru b'ibihugu na za guverinoma y'umuryango wa Commonwealth no muryango uhuza ibihugu bikoresha icyongereza. Inama izwi nka CHOGM yatangiye ku itariki 21 Ukwakira umwaka 2024. Kuri uyu wa gatanu nibwo hazaho umuhango wo gutangiza iyi nama ku mugaragaro ari nabwo u Rwanda ruzahererekanya ububasha na Samoa igiye kuyobora Commonwealth mu myaka ibiri iri imbere. Ni inama yitezweho ko izagaruka ku bikorwa bitandukanye ibikorwa bizaranga uyu muryango wa Commonwealth ni ibikorwa bigomba kuranga umuryango nyine mu gihe kiri imbere. Reka duhindure ingingo tuvuge ku bworozi aho aborozi b'inka bo mu karere ka Gatsibo bakomeje kugaragaza ko hakenewe amavugurura cyane cyane ku kubona icyororo kigezweho bari imwe kandi bikaba imwe mu mpamvu ibafasha kongera umukamo wabo. Reka dukurikire inkuru irambuye. Ku kiraro cy'inka cya Butera Peter wororera mu murenge wa Kabarore kuri ubu amaze igihe kitari gito aretse ubworozi bwa gakondo akayoboka bwa kijyambere ariko agahamya n'ubu ko agihura n'ikibazo cyo kutabona icyororo kivuguruye uko abyifuza bitewe n'uko ashobora guteresha intanga ishuro zirenze nye inka idafata. Ntabwo bitworoheye hariho ukuntu tumaze igihe duteza intanga tugiramo imbogamizi yo gutera intanga zigakomeza zisubirayo. Imbogamizi urumva niyo ntabwo tugera ku ntego iyo twashakaga mu gihe gikwiye. Ibi nibyo ahuriyeho na bagenzi be batandukanye bo muri aka karere bakifuza ko hari ibikwiye guhinduka. Ingorane dufite nuko hari igihe uteza intanga ntizifate. Ubwo rero tugize umwisha tukabona intanga zifite gahunda ugateza inka uzi ko itazasubirayo byagufasha nkuko umuntu yarabanguriraga ku mfizi kabangura ukamenya ngo urabanguriye inka ntisubireyo. Nyirabo yazana w'iki kibazo ishingiye ku kuba ubusanzwe hari abavuzi bake b'amatungo kuko buri murenge ugira umuvuzi umwe uhembwa na Leta. Akavuga gutera inanga mu buryo bwa hutihuti ndetse n'ikibazo cy'ubumenyi buke mu gutera inanga. Cyakora mu kwezi gushize uturere twa Nyagatare na Gatsibo dufatanije n'umufatanyabikorwa watwo abavuzi b'amatungo ba Leta hamwe n'abigenga bahurijwe hamwe bongererwa ubumenyi bujyanye no kuvugurura icyororo cy'inka hakoreshejwe uburyo bwo gutera intanga. Aba bavuzi bemeza ko hari ibyo bagiye guhindura mu mikorere. Impamvu zose zatumaga amatungo y'aborozi intanga zidafata ni factors tuzi ya mbere. Hari inka kubitameze neza washyikaho uri umuveterineri ukayitera intanga kandi ubona kutameze neza iyo nka ntabwo ishobora gufata. Iya kabiri hari inka ifite uburwayi
ikabigaragaza he ikabigaragaza mu mwizimi icyo bitizimi iyo nka rero izimi rya bitandukanye urabanza ukareba mu veterinaire wamara kubireba inko kabanza kuyivura mbere kuyitera intanga icya mbere cyo bizahindura nuko dutera intanga tuzatumuha hybrid nziza kandi noho itanga amata icya kabiri nuko mu myumvire y'aborozi bumva ko intanga bazitera zifata baza kubona ko intanga noho zifata nabo bakabishishikariza aborozi bagenzi babo akarere ka Gatsibo konyine kongerewemo abavuzi b'amatungo bigenga 27 umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu Kamana Marceline yemera ko koko hari bitaragerwaho uko bikwiye mu kuvugurura icyororo cy'inka ariko akemeza ko abavuzi bigenga karere kongutse bazunganira bakoreraga ku rwego rw'umurenge ibyo bikaba bigiye gutanga igisubizo kirambye mu borozi b'inka turishimira yuko abaturage bazabona serivisi kandi serivisi zihuse kuko twabonye umubare munini w'abaveterineri bahuguwe mu gihe twabaga dufite bakeya tukagira n'ibibazo cyane by'abaturage batugezaho yuko umuveterineri ateri ntanga ugasanga ntago bashije gukunda inka ntifate ni benshi mvuze ko igihe umuturage yahamagaye bizaza byihuta kumugeraho nazangaruka zuko ashobora kumugeraho inka yarindutse itari mu gihe cyo kuba yafata twizeye neza ko bizagabanuka hanyuma bakabona serivisi yihuse kandi hafi yabo akarere ka Gatsibo kagaragaza ko kororerwamo inka zisaga 171 mu cyiciro cya kabiri cyo kwihutisha iterambere NST2 harimo ko mu rwego rwo guteza imbere ubworozi leta izakomeza gufasha aborozi kuborora mu biraro zero grazing kubona icyororo kivuguruye n'ibiryo by'amatungo gufata amazi yo kuhira inka hakoreshejwe dam sheet n'ibindi bikoresho nkenerwa Manzi Claude mu karere ka Gatsibo Rakoze cyane Manzi Claude hari abatuye ahitwa Kavomo mu murenge wa Nyundo mu karere ka Rubavu basaba ubuyobozi gukiraho uburyo bunoze bwo gucukura amabuye y'agaciro menshi agaragara ahangaha cyane cyane ubwoko bwa berile koruta ndetse na gasegereti ayanga yakaba aboneka ari menshi muri aka gace abaturage bavuga ko ubundi mu myaka myinshi aya mabuye acukurwa ngo ntaterambere na rimwe abaturage bigeze babona babikesha aya mabuye acukurwa mu gace batuyemo ariko ubwo bakavuga ko igihe cyose byabaye byakozwe mu kajagari ibindi kuri iki kibazo reka tubyumve mu nkuru ya Fred Ruterana yafatanyije na Kwizera Abraham aba ni abatuye Kavumo bagaragaza uburyo ubutaka batuyeho bwuzuyemo amabuye y'agaciro twarumiwe baraza bakabijyana gucyo gusa ntitumenye nuko bagajyanye Muri aka gace k'imisozi y'icyaro kibisi cy'umurenge wa Nyundo ubucukuzi bwabo bumaze imyaka irenga 20 ariko nta mpinduka burageza kuba bukora ndetse naho buherereye bitewe n'uko bukorwa binyuranije n'amategeko ndaho twakize nyine kandi twabaje n'icyo ngicyo gusa umushoro mbareraza nabaje akaza baje kukubeshya akasimbukana n'uwo hayo nyine n'uje mwaje gutanga amafaranga atanga amafaranga n'amafaranga 100 100 yabereza akukabwi kumuturage Agora que vamos ver vai mesmo, já pegou já não virá ninguém, chance não vai começar a gostar de alguém, não vai cagar nada. Neste mundo já tudo é horrível. Basta para esta, kugaragaza ingano y'amabuye y'agaciro ari mu butaka bwabo, ndetse agakumirwa ubucukuzi bw'akajagari kuko nta terambere bubagezaho. Twe tubona abakire nyine baturuka i Kigali, bamara guturuka i Kigali bakaza bakatubwira ko bafite ibyangombwa tukabakorera bisanzwe. Ntibabwira ibyangombwa batabigira ntitwari tubizi. Uje wese akavuga afite ibyangombwa, mukuri ndakibaza. Kumurenge si barabizi ngo barabizi kuko kagari si barabizi ngo barabizi twahabaza rero cyakora kagari kaza kaduhagarika kumurenge ukaza kugahagarara muhagarare ndimwongere gukora cyakora twarabyize turabate rero aho giranga abantu bashirire mu binombe baratwigisha ko umundege mu kino badafite ubwishingizi akagwamo apfa seze ndamu ndugize ute umubazwa kubera ko hano iwacu haramabuye agaciro ariko twabuze abashoramari bo kuduha akazi uturicaye twabuze akazi kandi hari abazana abo bantu baza arabamamyi badafite ibyangombwa twagira ngo twakora bakaza bakadukuramo ubwo nabo bakirukanga ndihagira uhinguka ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu buvuga ko amakuru y'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro yaho hantu hashize igihe gito buyamenye butangira igenzura ry'ingano yayo ngo ishingirweho hatangwa uruhushya rw'umushoramari uzakora ubwo bucukuzi abaturage rero icyo twababwira nibizere ko leta buriya ikibazo yaragifashe igiye kukikemurira babwiye ko iriya site nayo yashyizwe kuri za bloke za zizapiganishwa zizashakirwa ba rwiyemezamirimo mu buryo mu nzira zemewe n'amategeko
ubwo rero tuzafatanya na RMB hazaboneka rwiyemezamirimo igihe kigeze ukwiye gukora mu nyungu z'abaturage n'igihugu. Raporo yakozwe n'inzego zitandukanye zirimo na Rwanda Mining Board, ubuyobozi bw'akarere buvuga ko ariyo yabahaye amakuru y'amazina y'abantu bikekwa ko bakoraga ubwo bucukuzi bunyuranije n'amategeko, kandi harateganywa igenzacyaha kuri abo bantu bavugwa kugira ngo bakurikiranwe. Fred Ruterana mu karere ka Rubavu. Urakoze cyane Fred Ruterana. Urubyiruko rwarangije amasomo y'ubumenyingiro muri Rwanda Polytechnic ishami rya Huye bavuga ko bakomeje kwiteza imbere babikesha imishinga batangije, ubu ngubu bakaba bayikora kandi neza. Gusa urwo rubyiruko rwifuza ko rwagirirwa icyizere mu gupiganira amasoko, kuko hari aho usanga batagirirwa icyizere. Reka ibindi tubyumve mu nkuru ya Robert Byiringiro. Murakoze cyane mu karere ka Huye mu ishuri rya Rwanda Polytechnic ishami rya Huye, ni hamwe muho hakomeje kubera igikorwa cyo guhuza urubyiruko rukiri ku ntebe y'ishuri ndetse n'abarangije muri iri shuri, bakabahuza n'abafatanyabikorwa bafite amakampani kugira ngo urubyiruko rukomeze rufashwe kuba rwagirirwa icyizere, bashobore kuba bahabwa amahirwe yo gukomeza kubyaza umusaruro imishinga yabo bafite. Turi kumwe na Cyubahiro, ni umunyeshuri wasoje muri iri shuri amaze imyaka ibiri atangije kampani. Cyubahiro, muraho neza. Uyu mushinga mu bijyanye n'ubwubatsi waza utubwira gufasha iki, ukora ute kugejeje? Murakoze. Umushinga wanjye w'ubwubatsi kuva nasoza ishuri umaze kumfasha byinshi, kandi umaze kungira umumaro cyane uretse njyewe ndetse n'abagenzi banjye, kandi umaze kungeza heza. Ubona ko uko imyaka igenda iza, uko tugenda twaguka, bigenda bigira umumaro ukomeye. Imbogamizi mukora muhura nazo rero uyu munsi mw'abantu bashoye imishinga ku isoko ry'umurimo ni izihe, ko bigaragara ko nahanga bari kubahuza n'abikorera? Mu by'ukuri imbogamizi duhura nazo cyane nk'abantu batoya cyangwa urubyiruko dushinga amakampani, duhura n'urubyiruko duhura n'imbogamizi cyane nk'iyo tugiri mu piganwa amasoko. Iyo duhuye n'amakampani manini mabanki banakuze, usanga ntabwo abantu barabyiyumvamo yuko umuntu w'urubyiruko ashobora gufata umushinga runaka akawukora. Usanga ikintu kibura, ikintu cy'icyizere cyo kumva yuko natwe hari ibyo twakora, kandi mu by'ukuri ubwo bumenyi burahari turabufite, ariko ikibura ni icyizere kugira ngo natwe dutangire dukore. Urakoze cyane. Cyubahiro ni umwe mu bakora ibijyanye n'ubwubatsi, atanga akazi ku rubyiruko rurenga 50 ku bakozi b'abanyabiraka, afite abakozi bagera muri 3 yahaye akazi gahoraho birumvikana. Turi kumwe na Uwase, nawe ni umunyeshuri yiteguriye kuba yasoza amasomo ye muri iri shuri. Muraho. Umushinga wawe ni uwuhe uyu munsi nk'abantu bakiri ku ntebe y'ishuri muhura n'izembura? Urakoze. Nanjye ndi mu ishami ry'ikoranabuhanga, umushinga wanjye ni Smart Dustbin cyangwa se puberi y'ikoranabuhanga. Kubona imenyereza mwuga rero bihagaze bite? Imenyereza mwuga ryo riraboneka, ariko biba bigoye kugira icyo wakura, kuko abantu bose baba bafite akazi kabo, bafite schedule yabo bagenderaho, biragoye kujya kubonera umwanya dusaba ko bazajya badushakira nko iminota 30 cyangwa isaha. Studio rero icyo twababwira ni uko muri iri shuri rya Rwanda Polytechnic ishami rya Huye uyu munsi hamaze gusoza abanyeshuri barenga 8,000 kuva mu mwaka 2013. Uyu munsi rero Leta y'u Rwanda ivuga ko yakomeje gushyira imbaraga mu guteza imbere urubyiruko, ariyo mpamvu hashyirwaho n'aya mashuri ya Rwanda Polytechnic ndetse n'ayandi, kugira ngo urubyiruko rushobore kuba rwakwigishwa imyuga itandukanye, bashobore kwihangira imirimo. Urugerero rw'ibifatika muri Huyeho urubyiruko rurakataje rwamaze gusoza muri iri shuri, kandi ukabona koko biri kugenda bitanga igisubizo. Urakoze cyane Robert Byiringiro. Reka kandi duhindure ingingo tubabwire ko igiciro cya gaze kiri gukomeza kwiyongera. Ibi rero ngo bikaba ari kimwe mu byo abayikoresha mu guteka n'abayicuruza bavuga ko bituma bamwe basubira kugubicanwa bikomoka ku biti. Ibindi kuri iki kibazo reka tubyumve mu nkuru ya Jean Paul Turatsinze. Abakoresha gaze mu guteka bagaragaza ko uburyo bwaje ari ingirakamaro, kuko bwatumye bagira isuku aho batekera ndetse bituma n'ibicanwa bikomoka ku biti bigabanuka. Gusa ngo kwiyongera kw'ibiciro byayo bituma hari abongera gutekesha inkwi. Twayiguraga 4,500, none ubu igeze kuri 9,500. Ubu rero twaraziteretse turazibika kubera ubushobozi buke bw'ayo mafaranga. Gaze yaraje bayimpa no kuri make, nyigura 372,400, ariko yashizemo ngiye kuyigura mbona igiciro ntayishobora.
sangira henze kandi nayikoresheje ibyumweru bitatu byonyine iyi cupa ry'ibiro 12 ndumva rigeze hejuru ya 20 urebye nk'ibiro bitandatu yabagihagaze nk'ibihumbi nka 7 ako ubu ngubu turi kuyifatira ku 9000 kumva ko rero n'uburyo yiyongeye ibihumbi birumva ko ari uburyo bukabije cyane abacuruza gaze biganjemo abayidandaza ndetse n'abayiranguza bagaragaza impamvu zitandukanye zituma ibiciro byayo byiyongera mu mwaka ushize urebye igiciro cya gaze ku kiro twabonaga gaze ihagaze nko ku 200,000 1,000,000 none kugeza uyu munsi gaze iragera hano iduhagaze 1,450 ikeza kwituruka mu bihugu byo hanze icya kabiri tekeza nanone ko biterwa dolari irimo irazamuka kandi gaze dukoresha kenshi ikoreshwa abacuruzi abadisitiriteri bazo bavuye kuzirangura ku isoko byo hanze nta buryo bwo kubika gaze mu Rwanda turagira hari igihe twayiranguye ku 1,400 1,450 hari n'igihe ageze ku 3,050 ariko ubu irimo kuzamuka irimo kugera kwa hafi ku 5 uko ducuruza turacuruza ariko urebye umurongo w'izamuka ry'abaguzi cyangwa se igicuruzo ntabwo ugenda nk'uko bikwiriye kubera izo mpamvu zitandukanye z'igiciro cyagiye kizamuka ikore mu Rwanda byo byafasha kinini kubera ko hari nk'ikiguzi cy'ubwikorezi icyo cyagabanuka ubushobozi bwa stockage bukaba hafi mu cyiciro cya mbere cya gahunda ya guverinoma yo kwihutisha iterambere kuva mu mwaka w'2017-2024 byari bitegajwe ko umubare w'abaturage bakoresha ibicanwa bikomoka ku biti ugabanuka ukagera kuri 42% uvuye kuri 83.3% zimwe mu ngamba zari gutuma bigerwaho kwari ugushishikariza abaturage gukoresha gaz biogaz n'ubundi buryo butangiza ibidukikije mu kwezi kwa 8/2022 mu karere ka Karongi ku kiyaga cya Kivu hari hatangijwe imirimo yo kubaka uruganda ruzajya rucukura gaze metani muri iki kiyaga rukayibyazamo yo gutekesha yo gukoresha mu binyabiziga no mu nganda iki cyari igisubizo ko iyi gaze uruganda ruzatunganya nitangira gukoreshwa uruganda rutazongera kugira ibibazo byo kuyitumiza hanze biruhenze abashoramari bari batangaje ko uruganda ruzuzura utwaye amafaranga y'u Rwanda arenga miliyari 530 iyi gazi kazacukurwa mu gihe cy'imyaka 25 ndetse mu mezi ane ya mbere y'umwaka w'2024 gaze ya mbere yari kuba yageze ku isoko aho 35% by'icukurwa yose izakoreshwa mu ngo mu mirimo yo guteka ibi byose ntibiragerwaho nk'uko bigaragara aho uyu mushinga uri kubakwa umuyobozi mukuru ushinzwe ingufu muri Minisiteri y'ibikorwa remezo Jean Bosco Mugiraneza avuga ko kuba uyu mushinga waratinze kugerwaho byatewe n'ikibazo cy'ingengo y'imari ku bashoramari umushinga uracyahari turacyaganira n'abashoramari harimo icyuho cy'amafaranga abagomba gukoreshwa ayo mafaranga agomba gukoreshwa abagomba gushakishwa ndumva byose byamaze kumvikanwaho hagati ya leta n'umushoramari igisigaye ubu ngubu n'umushoramari gushakisha iryo shoramari rye ariko imyiteguro yaratangiye ku buryo umushinga uracyakomeje kandi twumva yuko nko mu myaka 2-3 umushinga uzaba umaze gufata ikigero gishimishije biteganjwe ko uyu mushinga wo gucukura gaze mu kiyaga cya Kivu n'ugerwaho hazajya hacukurwa gaze ingana na metro cube hafi miliyoni ku munsi Jean Paul turatsinze mu mujyi wa Kigali akoze cyane Jean Paul turatsinze hari abahinzi bo mu karere ka Ruhango bahinga ibihwagari ariko by'umwihariko ndetse bakabikora muri iki gice cy'amayaga muri rusange abahinzi rero bari kuvuga ko iki gihingwa kigenda kigira agaciro nyuma yaho mu murenge wa Kinazi hubatswe uruganda rutunganya ibi bihwagari bikavamo amavuta muri gahunda ya RB hafi yawe Jean Pierre Ndagijimana yasuye aba bahinzi Jean Pierre dishusho y'iterambere ry'ubu buhinzi bw'ibihwagari muri ako gace k'amayaga mu ruganda rwitwa Dinye rukora amavuta mu bihwagari ni uruganda rugura umusaruro w'abaturage
w'ibihwagari nyine babahinze hanyuma bakazana ahangaha kubitunganya imashini ikabikamura hakavamo umushongi bafite uburyo bagenda babikora binyuze mu zindi mashine bikabyara amavuta neza y'umwimerere dore ko nta n'ikindi kintu bavangamo turi kumwe rero n'uwitwa Nzacayinyeretse ni umuhinzi w'ibihwagari ahangaha muri Kinazi Nzacayinyeretse tubwire wowe kubwawe guhinga ibihwagari ahangaha bivuze iki ese ko warabonye n'isoko noneho biri kugufasha gusa kuba twarabonye isoko ry'umusaruro wacu w'ibihwagari byaduteje imbere bihwagari kera cyari igihingwa kititaweho cyari igihingwa kera kikaribwa n'inyoni ku gasozi tukumva ko na gahunda yo kubihinga bikajya byimeza cyangwa se bikangirikira ku musozi ariko aho uruganda rumaze kubonekera byatumye tushyiramo imbaraga tubona ubwiza bw'igihingwa cy'igihwagari bituma tucyitaho tubona amavuta turya amavuta tubona aho tuzajya dushorera umusaruro ndetse tukabona n'igiciro cyiza tubona ko ari igihingwa rero kigezweho kandi cyiza ubwo rero bituma abana bajya ku mashuri tukabona amafaranga tukiteza imbere ubukeneye agatunga kakabona ubwo rero nakubwira yuko igihingwa cy'igihwagari gifite agaciro kuri twebwe n'abahinzi twese muri rusange nkuko rero uyu bigarukaho n'ubundi n'abandi hanze aha hirya no hino aho bahinga bakubwira yuko ibihwagari byabo byabonye isoko na cyane yuko nyine abenshi kera bari bazi yuko iki gihingwa nta kindi kimaze usibye kuba nyine byango byangiza ubutaka bwabo niko bajyaga babivuga biragaragara ko nta mavuta meza y'umwimerere bakora ahangaha nk'iri ngiri ni litiro imwe y'aya mavuta ariko se mukwiye kuba aya mavuta uruganda yaravuze ati mbijyane hano mu cyaro mu gice cy'icyaro byaje bite mukwiye murakoze cyane igitekerezo cyaturutse ku nama n'ubundi mukuru w'igihugu arahora duha tugira cyo kwiteza imbere no guteza imbere Made in Rwanda kugira ngo abaturage babone amafaranga ndetse tubone n'amavuta meza y'umwimerere nk'uko mwayabonye nta kindi kintu twongeramo yo kurya no gukoresha mu buryo butandukanye kuko n'amavuta ajya agwa neza abandi bantu amavuta bayananiye ese nk'ubu ngubu ko tutari ku mwero w'ibihwagari iyo atari ku mwero wabyo mubikura hehe iyo atari ku mwero wabyo ni ikibazo turagifite kuko tujya tugira karanse yaryo ariko ni ikibazo turimo tugerageza gukemura dufatanyije n'inzego z'ibanze mu rwego rwo gushishikariza abahinzi guhinga no kwagura ubuso kugira ngo tugire umusaruro tubasha no kuzigama kugira ngo mu gihe kitari igihe cy'ihinga tube dufite umusaruro uhagije rero turimo turabitegura hano rero ikindi kizwi ni uko muri aka gace k'amayaga ubusanzwe ubundi ni ubutaka bukunze kweramo ibihwagari cyane ngira ngo hari namukwiye kuba yaranazanye uruganda ahangaha nabyo birimo abaturage rero bakavuga ko noneho ubu bashyize imbaraga mu kubihinga dore ko ubungubu wasangaga byaranimezaga mu mirima bakagenda babirandura ariko ubungubu ngo ni igihingwa kirimo kirabafasha guhindura ubuzima narimaze kubibabwira mu ntara y'amajyepfo abahinzi b'imyumbati bavuga ko bishimiye cyane icyizere bagirirwa n'ibigo by'imari bibaha inguzanyo gusa bakifuza ko abafatanyabikorwa muri uru rwego bakwiyongera kuko bakeneye kwagura ibikorwa byabo ibindi kuri inkuru na Alexi Namahoro muri Ruhango Kasafa Cooperative abanyamuryango 46 barakoresha inguzanyo ya miliyoni zibarirwa muri 36 bafashe bamaze kwishyura ya miliyoni 34 Bashimiki Emmanuel avuga ko icyari ikimenyetso cy'uko ibigo by'imari bitangiye kuvugurura imikorere cyane ko ubundi byarangwaga no kwishisha abakora mu rwego rw'ubuhinzi uyu munsi nibura turayafata kuri 18 tukishyura umusaruro wacu twamaze kuwugurisha bivuze ngo umushinga twakoze n'ubundi niwo wiyishyura Nsanze Intwari François umuhinzi w'imyumbati mu karere ka Kamonyi bavuga ko imikorere y'ibigo by'imari bitizera abahinzi isubiza inyuma uru rwego mu gihe nyamara politike irugenga iruganisha ku bunyamwuga no gukorwa ku buryo bw'ishoramari cyashuje umuhinzi inyuma kubera ko nta gishoro abona cyane cyane mu buhinzi bw'imyumbati iyo ushoye mu buhinzi bw'imyumbati ubona umusaruro nyuma y'amezi 12 iyo ushyira ku musaruro rero ubiryo bituma banyigutera umugongo
ntiguha amafaranga kuko nta mafaranga uyishyura ya buri kwezi cyangwa se buri gihembwe. Mu cyumweru cyahariwe ubuhinzi bw'imyumbati Cassava Week, abahinzi n'abafatanyabikorwa bavuga ko kugera ku mari no kongera igishoro ari kimwe mu by'ingenzi byatuma umuhinzi arushaho gutera imbere. Muri gahunda nk'iyi mu mwaka ushize wa 2023 bari bafashe umwanzuro w'uko ibigo bibiri bikorana n'abahinzi b'imyumbati cyane mu ntara y'Amajyepfo byabaha inguzanyo igera kuri miliyari 1,200,000, ubu bikaba bimaze gutanga miliyoni 600,000 kandi inyungu ikava ku ijanisha rya 24 ikagera kuri 18. Uwa Maria Chantal uyobora CPF Ineza avuga ko babonye umufatanyabikorwa wanatumye inguzanyo baha aba bahinzi yunguka ku 8%. Inguzanyo ku bihingwa igihingwa cy'imyumbati twashyize produit yitwa Zamuka Cassava product, ndetse muceri, bigori, imboga n'imbuto ndetse n'ikawa. Urugero nk'ayo mafaranga ya SIDAT ari gutangwa na BRD natwe twarayafashe tukayatangira ku nyungu y'umuntu, kandi mu twadutuwe dutanga ari ku nyungu ya 18. Kugeza ubu CPF Ineza itangaza ko 30% by'inguzanyo ifite mu baturage ari zashowe mu mishinga y'ubuhinzi, kandi nta gihombo iki kigo gifite, cyane ko abashowe mu zindi nzego babasha kuziba icyuho mu gihe abahinzi batarasarura ngo batangire kwishyura. Dr. Ndabamenye Teresifori, umuyobozi mukuru w'ikigo RAB gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi, avuga ko kugera ku mari ku bahinzi ari ikibazo cyatangiye gukemuka, ariko ngo haracyakorwa ubuvugizi bugamije guhindura imikorere y'ibigo by'imari no kongera umubare w'abafatanyabikorwa bashyigikiriye politike. Financing cyangwa se ibijyanye n'ishoramari ntabwo birazamuka ku kigereranyo kiri hejuru nk'uko tubyifuza. Ari abafatanyabikorwa, ari amabanki ndetse n'ibigo by'imari badufasha muri rusange kwakira ababagana mu bijyanye n'ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Ibyo rero nabyo ni urugendo biracyakomeje, ariko ku ikubitiro twe twahereye mu mishinga duterwamo inkunga na World Bank mu bijyanye no gufasha abahinzi cyane cyane ibijyanye na agro processing cyangwa se gutunganya umusaruro. Gusa abatanga inguzanyo basaba abahinzi kuzikoresha mu mishinga baba bashyize mu nyandiko zisaba, kuko byoroshye imikoranire, ubujyanama no gushaka umuti w'imbogamizi zaboneka muri iri shoramari. Alex Namahoro, Imuhanga. Reka mbashimire cyane mwese twabanye muri aya makuru. Nshimire bagenzi banjye bafashe kuyategura, nshimire abatekinisiye bafashe kugira ngo abagereho neza. Ndi Fiston Felix Habineza, igicamunsi cyiza.